Njyewe umuniga yarambwiye ati ngira ngo naguteye inda ati kanguhereza ikinini. Ndamubwira nta kibazo yama ariko yandi ikinini cya original ubwo ni 10,000. Ndeba 10,000 ndeba mu mufuka wanjye mbona nta kintu kirimo. Ndavuga nisa kindi zaba yibaruka. Ati uyifaranga manda tumiminije ndatwiririye. Ati intere nzayibyara. Ngeze Imana mbone mihangira. Attention! Nano izi ngabo zo noneho nizamumba utundaka. Ariko buriya namaze kugukubitiramo kagurira. Nakunkweregura cyangwa nkagukubitiramo kunyagi. Muri kuri ko ufite ikibuno kingana gutyo. Nagucangana izina ry'Imana ukananshimira. Kuvuga ati yakameri surakoze cyane. Hacha Mungu nakubiza icyuya we. Bro rukundeba ngo ndi gato gatubura naguseseye mwaya matayi ngi. Hacha Mungu wabira icyuya. Mfite inkura hangaha y'umurokore wagiye mu ijuru ngo Petero akenda kumurongora. Warayibonye cyane wayibonye. Korana ni bari Petero yaza guhora na Salomo wo mwashatse abagore igimbi byari kugenda. wabuze umugabo wivuze umugore wivuga ngo wabuze ahantu karere wakura mu mugore mwiza gana mu ruhango hari abakobwa beza bakeye bavuga rikagenda umuntu aguhamagaye wamurangira abamagara iki sagiyeyo niba ariyo ni sarajya ahagarare ku isoko najye nashaka meya karere ka ruhango Nisa watermelon ni cyiza naka simba kabaga mu shamba kazi kwiruka we navuze subara agafashe bagakama mwiyinzo hari umwana meruka kubona ufite ibere agize ari cyo wagira ngo ni ceinture oya se tajya kuvuga ko rimeze nk'isogisi ry'abakinnyi ririmo amazi mugatangira ngo famille ngo ni famille ngo yamabere n'ay'imiryango ngo ni muri famille kumba umwana ibererwa bari kurura wambwa 2 3 Mrewe hariya Kasongo yeye yego na Simbiryo rukubinshurira ndandarira kuko waba ureka kwivumbura nk'abana no sindarishike ntabwo ndarishububukanye nta kirushe gihari ngwara ntutahuzaga akira amahoro nkeneye umugabo muremure wateruye ufite ntabwo uko gukora ibyo bintu by'amapinga ushyiraho wenda ukayekana burya ufite pinya wateretseho akapinya afite 6 packs inda ye nyine igiye irimo utuntu tw'uduce dutandukanye fuck you Vestine na Dorcas ninde muri bo uheruka gukora ubukwe ni Vestine meshi rero zari ziri kumugigira inyuma na za plate ati biyu feruka bakubona ariko wabaye ute wakintu igaragaza ukuri uriye mwana w'umukobwa muraje mubone kwa kundi bambaraga ibintu birebire bigera ku birenge bigenda bisakuma araje yiyambarira akamino agakabutura gakubitemo aje ku mazi ayiyambarira akantu gatuma ka string ubundi wowe rero ni wowe uriya waguferaga shari kandi wige kwirya ukubaza ngo witwa ngo iki muri iyi minsi nitwa Veve mwa Veve cyangwa se Ve Alex wamuka promotion ngakuzaye n'iki cyangwa bitoka nushaka kunsurire ngewe nk'ubitoka kandi aravuze ngo wangu umusuze mu buzima umusuze nanga ariko kwawe napfa kuyanganira Zonja kunzana heko konyo nzagusatura. Satura ndese. Waka. Mungura ari nyaka mfite umungu wambasha. Nage nawe ashinze utanye gushinga kujya kuba nka nyoko.
Kumugore si igicucura. Usubanye nigiriye mu nzu ninaniye kuguma hano mu bwango ndaje. Twabyemeje. Tiba nawe si wemeje sibiki. ambara ugende Ngamba shiramo inguti ugenda uje kumubyara. Je kubyara umuhungu. Bwera gicucu wagaposi nagenda nambaye iki? Gerekwa. Genda na koko. Wenda da nana kwambaye zincoce. Ngarebe inkweto ku misiyoni imbere ya musenye. Ikintu tugiye gukora. Iki? Kwera kugiye kubyara wanashananikwa. Naguteze umukenyero wanjye ukawushananika kuko abasaza bajya bakenyera imikenyero bagashananika. Reka nkubwize ukuri. Urindije ako wagira uramenye ubuzima tubayemo. Wagapa uzikwa n'ikabutura nambariye hariya. gusa yarambwiye ngo ejo bundi yari kwa muganga ngo bamukubita mu kirahure gutya niba ari ikirahure basanga ngo nta gahungu karimo. Babyita muri geography hariya kujya muri geography. Muri geography niba ari muri geography bakamenya igitsina uzabyara. Yarambwiye ngo nta gahungu umuhungu niba uje nta gahungu shaubyaye umusirikare. akita akamwana original. Uzovuka kangahe mu kwezi? Shajya sinkaraba buri gihe. Nibura mu kwezi nshobora gukarabamo nk'inshuro zitarenze nk'enye. Enye mu kwezi. Mu gihe cy'iminsi 30 karaba kane gusa. Kane. Ubwo ni nanse ubundi koga buri munsi bimaze iki? Nubundi uraba ukarabye imonyi zakurya. Uraba udakarabye imonyi zakurya. Abasiramu ni abantu basaranganya. Umusiramu ashaka abagore 5, ejo akajya kuri uyu nguyu, ejo akajya kuri uyu nguyu, ejo akajya kundi ashaka. Ariko wowe umugabo wawe umubonye avuganye n'undi mugore urashyuka ugatogota, uba wumva umugore wawe wenyine yatunga. Abisilamu barumvikana. Umwisilamu niba ajuniye umugore uyu munsi ejo azajunuriya, ejo bundi ajunuriya. Abisilamu nta kibazo cy'umupuri bajya bagira nta na kimwe. Abisilamu muri abantu ariko ngo abisilamu namwe mukunda umupuri. bimeze bitese makuru yawe nanjye gera inyuze hano yambaye ibipantaro bicitse bino by'insoresore z'iki gihe zihaye ngo ni za deshiri ingegera inyuze hano y'imbo ariko sister wambara ukambwira akazina uzi ukuntu n'umukobwa mwiza byose by'amazina bijute umbaza ibyo bya mayibo nakubwiye mayibo nawe nabone bibyo wambabara kutugakundana ubundi ureka nkubwire gukorera Imana bisaba gusara ugashishikara ngusara Yesu aravuze ngo mugire ubwenge nwese mbutagize ubwenge ukabura umusazo wayikorera gute urabusarana nyine abantu bakakubona fo kandi uri umuntu wadanje ubu umuntu wifitiye ibintu byadanje wibikiye uri nka Beneri yigendera umeze nka umuntu wagiye kurangura Dubai akaza wenyine n'agakapu kamwibeshaho kandi nyamara mu mazi barimo baradeduana hari ibintu bijye kuza none yakubona agahita kwibeshaho mani iyo ubonye umukobwa uri kumwe n'umugore wawe ukabona muramukunze bigenza gusha siba kuba namubwira yenda ngo ndashuratura kuko hari ya yitwa isupanyite ifunguye inzitiramibu urayizi ngewe nanjye niyo ngomba mpita nyifunga ngafunga ku gisina cyawe nkagihambira kuko yahita nanera n'umushonda ugasanga nakwinyesebura ndakubwira abantu bose ubona banywa inzoga uba ushaka gutsinda utahane akanyamuneza yego none si inzoga kutamara inyota ushaka gushyira inyota wanywa amazi cyangwa se ukanywa n'agafanta ariko akantu kose gasembuye uba ushaka gusimba uba ushaka kwisembura nyine kugira ngo nawe usembure ukunze iki namenyo ako mwese namenyo mugira ahubwo mwese mugaragaza amenyo yanyu ndabyanze noneho uhuza iminwa ugiye gutya ngo ndabyanze kanyo uyu museka umugabo n'umugore nta menyo mufite mwese uwo hasi ni muremure wahanga baragiye kuko ngiye uyu museka ntawe ufite umuntu agira guhamba no gushyingura bitandukanye gushyingura ni mu cyubahiro nk'uko tuzashyingura uyu nguyu guhamba tuzahambuye wowe mugasuzugura
ariko bakire si abantu karibu hasa ko ufite ibihanga wamabyo se ko newe n'umusaza yego tugende ndakugeza okay hasi kushaka kunura yewe amabyira stan ayo ntwaye ntabwo yazi ndakumirisha ijugu ariko uvuye usa n'umuntu ugiye kugurisha inka none si masa byanye nagurishije n'ibyo wamabyiwe wantwanya kwitwa n'ikibare tugende ntacyo ndakugeza tugende wabo hano ariko ya macuho ndakumirisha ijugu. You are the cow or the meat or the nguruwe. Okay, you are a pig. Football you. Window. Stop. Eyeglasses. Wait, is the Hey. Garden. nararinda ngenzi kubaka urugo uzenisha niko wowe uranze nakamwe ese kuri kutuka sobo nigeze kurongora ni data gukora uranjyana numva nawe uranjyana ahubwo ndakujyana muri iri ntabwo njyaye ntabwo mbonye muze ntiwite ngo warubatse ntiwite ngo ntiwubatse mugende bwo kandi muze Enda nshaka mama musuza mu gifaransa. Wanyibutijeho gatoya. Gifaransa? Nyine nshaka umusuza mu gifaransa. Ndamusuzaho gute? Handa nshaka umusuza mu gifaransa se ngiga mu gifaransa mwebwe. Nyine bimbwire. Rege ntabwo niga rege ntabwo niga. Ariko nyine warize urabizi. Arabyibagiwe. Kandi nize kera nawe atarabigisha igifaransa mwebwe. Reka nanjye nyine nabyize ejo bundi haciyeho vakanse nyinshi nanjye nabyibagiwe. abasaza b'iki gihe basigaye basamura abana b'imyaka 17 18 bavangwa bona abasaza nyabari aba bagwiye advice gazi iri mu kibuniye ikivu cyacu cy'u Rwanda se harimo gazi carbonique ni gaze ni nayo bavanamo ibi bya biteka gaze atomique ahubwo ngewe nanafunzwe ngo umbwire nkumva ngo hari umugabo ndongorera umugore wanjye akabona icyo ngemurira namureka bakamurongora hari icyambere ntiwasimbuka amageragere nuhura n'umuntu akakubwira ijambo ritari ryo ntukaza wihutira kurakara ahubwo uzogenda ugura isukari uje kumusura yagize ibyago ururimi rwatandukanye n'ubwenge kibera n'abantu ajya nsuza nkamusanga ari mu bantu benshi asuza abandi nkamusitaruka jewe si ndi umukiga w'ibyumba sinjya nyine ni kimwe iyo nakwemerera nanga gusuza washaka no kumata akaboko kawe vuga ni mbana akaboko kubera iyi mikorere yawe niyi sinjya nemeranya nawe